Dar undi muriro waje mwidirisha Abazamu ngo bari bafite ibyago. Bari ndo babana hari bana.
undi se hari no wahereye mu amubwirwa no kubyara yana hi yatna butabazi se wabe muri rwago kuvye nyina nta ego imbere mo hanzo Ngamba,
hari umuntu usinzira mpaka uburyo utagira ikigoro usinzira kuriya nabyo ni ikibazo ntacyo yakora uyu muriro ntabwo waryama umeze gutya Telefone yanjye iri hehera n'indi yige. Oya barayifite. Ita gutika kandi akorose bwa